Ako nkuriya natumye amazi, Mukamana aragira ngo inda yanjye ivemo koko. Mukamana, Mana yanjye, Mukama. Ariko igihe wowe uhora uba wanyasamiye unyasamaho. Ariko reka nkubaze, iri ni ishyari ufite kuko natwitiye musaza wawe? Ugatwita. Ubu ntabwo ukabasha Hasi se ugatwita, we uratwita, utwita ibiki? Ubu inda yanjye niyivuruza ikavamo. Ikavamo, izavuyemo uzi uko zingana? Ubu se ahubwo nta bintu bwishyize muri ayo mazi, ko mbona kaba gafite umushinga? Aha, fata, habwo hereza urwo rumende rwawe. Umwana wanjye ni urumende. Ni urumende nyine. Uretse nkubwire, Nyirangasa, naguceka. Ibeshya unkoreho, mubwire Naguceka. musaza wawe Shahu. atakwirukana muri runo rugo. Kibeshye kankoreho. Ubona ukuntu yinshinze, urumva ko bagira bakazana. Bagira bakazana se? Mwanzanye mutandora. Ahubwo irukanka, ajya n'amazi nta nayo nshaka, agenda ajya kunzanira urwiri, nirwo ndimo nshaka kwihumuriza. Kuko njye naguteye inda, Nyirangaza? Wa, nubwo utanteye inda, ariko musaza wawe yagusize hano ngo unyiteho. Kugorwa nta kaga. Ubworwa si ubworwa ibiki?